cyane. Haleluya. Amen. Karambereye. Jatar. Aka kantu rero naka igiciro gikomeye kuri nge. Nagaharaniye imyaka 13. Bimeze tari kumwe n'Imana nacyo wageraho. Uko urabona ngenza kuba ndigenye nta kintu ari bugereho pe. Ariko nyine akuntu ugenda ukihera nkari ukabwira Imana ati Imana. Undi nkimara kubimenya narabyitse nka saa 9. Mvaga isengesho ryananiye. Ndavuga nari kuko biri kose. Yesu ni inshuti yanjye nago namureka. Ndabanje kukubwira amagambo abiri. Narasohotse ahantu njya muri toilette ndapfuka mambwira Imana amagambo abiri. Nibwira nti Imana nyibuka. Ngusabye ibintu bibiri. Nabara we kunkoza isoni. Byagenze gute nicyo rutekereje. Mu byukuri rero nanjye nago nzi ukuntu byagenze. Gusa hari ahantu wenda abantu bahabonye hari ahantu twasezeraniye. Zaburi nshya. Bakunzi ba Zaburi nshya, twongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Ako ushatse wabuzana nta kibazo. Wabuzana nta kibazo, ibintu by'iminywere mbyumva cyane. Amahoro y'Imana nabe kuri mwebwe, turabakunda cyane kandi turabishimira. Kandi dushimiye Imana yabaduhaye kugira ngo dufatikanye muri uyu murimo w'Imana Imana iduhamagarira gukora. Uyu munsi wa none ngira ngo murabona ko ibintu bimeze neza. Ntekereza ko rwa mbere mubonye dutangira ikiganiro batwakira neza. Rero dushimiye Imana ko tugeze muri iyi ngando kandi nsanze hari ibyo kwakiriza abashyitsi. Imana ibihere icyubahiro. Ndagira ngo rero munyemerere tubane, tutangirane, dusozanye, mwumve imirimo y'Imana, mubone gukora kw'Imana. Hanyuma noneho izina ry'Imana Data twese rihabwa icyubahiro. Ubu ngubu mperereye ahantu hitwa niba ari ku Gisozi, ku Gisozi, ahantu hitwa kuri Beretware. Beretware, wenda kujya mu Kigarama ngo umanuke hasi, hari ahantu uhita uzamuka gutya, ukazamuka, ugatambika, ukajya ahantu nyine haba abakozi b'Imana, aribo bahangaba twasuye. Munyemere rero tubakire mu izina rya Yesu. Munyegere gutya, gutya. Murabona ko ndi kumwe n'abakozi b'Imana. Iruhande rwanjye ndi kumwe n'umukozi w'Imana ugiye kutwibwira. Hanyuma iruhande rwanjye nkaba ndi kumwe n'undi mutumishi. Haleluya. Amen. No, tujye. Ariko rero ubu hantu nicaye ubu nihora. Jamari yavuga ngo uko Imana yifatikanyije yifatanyirije ntakagereho gitandukanye. Nemoza amahame ye mwegerane di mwicaye nabi yewe ntabyo mba nzi ibyo ngibyo ntabyo mba nzi usa nabimenyana. Ok, good. Muraho rero turashima Imana. Mumeze mute? Tumeze neza. Yego. Ariko mbere kubona mu gitenge ukuntu biryoshye we. Nabaye umugore nyine. Ntabwo nakenyeraga ibitenge. Imana ishimwe. Papa wanjye amahoro y'Imana. Umeze turaho turashima Imana. Imana ishimwe. Ubu rero ndashaka ko tuganira. Ariko nanone hano hari ibyo kunywa. Tujye kubanza dusenge. Sibyo? Niba tuze kuganira nk'abana b'Imana, uko umwuka ari buze kutuyobora nk'uko turi buze kuganira. Hanyuma rero ni karibu. Sengera gahunda zose ziri hano, zose. Noneho Imana izibane natwe mu izina rya Yesu. Amen. Imana nyiringabo, Imana y'imbaraga, Imana y'ubutware, Imana y'ubushobozi, Imana itegeka bikaba, Imana ivuga bigakomera, izina ryawe nirihimbazwe. Muri aya masaha ya saa sita turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye kuri umwami ukomeye cyane, tugushimiye amaboko yawe magari, tugushimiye gukora kwawe guhambaye, uri intwari ku rugamba, urerura kiranu kuzabana n'abera. Izina ryawe nirihimbazwe, watubereye ku rugamba turwanira intambara. Muri iki gitondo watwemereye, turabyuka biremera, turatambuka biremera, mwami Imana nyiringabo.
wemera yuko ururimi rwacu rukomangana mu gisenge cy'akanwa izina ryawe nirishimwe haleluya mana wabanye natwe tukiri insoro mu nda z'ababyeyi ubana natwe kugeza tugeze ku myaka tugezeho izina ryawe nirishimwe kuri uyu munsi watwongereye iminsi yo kubaho izina ryawe nirihimbazwe turagushimiye cyane mwami imana nyiringabo muri aka kanya rero turabonetse imbere yawe kugira ngo tugirire neza turaguhamagaye kugira ngo uzubane natwe kandi Kristo mwami imana ijambo ryawe ryaravuze ngo abajya kuvuga ibyawe babanze bave mu bidatunganye turaguhamagaye kugira ngo dutunganye twejeshe amaraso yawe dukureho umugeni wo gukiranirwa ibyo watubonye ibyo twibwiye ibyo twatekereje mbabazi zawe nizitubonekeho kuko Kristo waravuze ngo wange icyaha ari kugakunda umunyabyaha urangije uravuga ngo iyagarutse uramwakira twemerera utwakira uko watubonye kose maraso yawe twese dutunganye kuko ayo niyajya duhuza nawe izina ryawe nirishimwe turi imbere yawe rero Kristo mbere yacu wabonetse ikinyobwa Jesu gitunganye ugihe umugisha mana cyakozwe n'amaboko y'abana b'abantu intoki ziri muri iyi si ariko turagusabye ngo irifunguro Jesu ritunganye mana ritunga umubiri utunga ubugingo ukureme icyadutandukanya nawe ridutere imbaraga zo kugukunda no kugukorera kandi turaguhamagaye Kristo kugira ngo usubane natwe muri aka kanya kose tumarana haleluya uri intwari ku rugamba twarakubonye urugamba rukomeye kandi nta kindi tumye tukubanza imbere nuko twamenye neza yuko utatubanje imbere twebwe twananirwa niyo mpamvu tuvuze ngo uzubane natwe kandi umuririmbyi yaravuze ngo uduhagarare hagati mu kiza arangije avuga ngo kandi kigiye cyacu cyo gusenga ukeze natwe turaguhamagaye ngo uduhagarare hagati mu kiza haleluya kandi iki gihe cyacu rwose ukeze kandi undi muririmbyi arangije avuga ngo umpakanya nkwegere ngo kuko umwijima ukabije mwisi arangije afanga icyo nkeneye kumva ni ijambo ryawe icyama kakanya mwuka wera w'Imana akabana natwe icyama ubwiza bw'Imana bukarabagiranira aha hantu turasenze cyane Kristo kugira ngo ubane natwe ubane n'aba bakozi bawe b'Imana bari kumwe natwe ni wowe wemeye ko bagera aha hantu ku bwacu ntacyo twari gushobora na n'icyo twari gukora ariko umuririmbyi arimbye aravuga ngo mwijuri imbere y'Imana mfite umuntu mvugira izina ryawe nirishimwe tugushime kuduhaya abashyitsi b'umugisha niko byagenze kwa Aburahamu ubwo yari yibereye iwe haleluya urangije umutumaho marayika w'Imana umagendererwa n'abagabo batatu Aburahamu agira umuhate n'umwete arangije aravuga ngo nimugende mushake ibi byibushye twakira abashyitsi arabakira rero natwe Kristo twishimiye abashyitsi uduhaye kandi turabakiriye mu izina rya Yesu reka bagubwe neza reka buzure umwuka wera abakinguriye reka bisanzure ari kuzubane natwe kandi mu kiganiro turi bugirane kuko muri Yakobo niho havuga ngo kere abana b'Imana bateranaga urwibutso rwarazamukaga mu ijuru reka guterana kwacu kubukwejejwe ubane na buri umwe wese nitugira icyo dukena turi kumwe nawe ngaho bana natwe turengere mu izina rya Yesu urakoze amen amen murakoze rero umwadukinguriye ubu ngubu habaye hacu hano Murawa ariko murakomeye. Ubuse tuganiriye turi kumwe na gafanta ikibazo. Byaba byiza cyane. Tugashima n'Imana. Yego. Ya kintu bitwaye rwose. Hanyuma dufungurira. Yego. Ndagira ngo utwibwire di. Ariko babanza abantu bakuzi. Shobora abantu bakuzi. Eh birashoka. Amasina nitwa Mutuyimana Claudette. Bameruka ndi umukobwa. Uri umukobwa. Yego. Ryari subwo? Mu cyumweru cyashize. Ariko uyu munsi ntabwo ariko bimeze. Abantu barabona ko hari ikintu cyahindutse. Reka turebe neza reka turebe neza niba ari cyahindutse koko. Ari cyahindutse nyine namwe murabibona. Aka kantu karabagirana. Kakazahabu. Yego. Ariko mana ko kantu nkumva nk'amateka. Gafite ikintu. Gafite ikintu. Ako kantu umuntu aragasenge. Yego. Ibaza nawe tekereza akantu urumva? Umuntu ashobora kuba afite miliyoni nka 60. Cya 70 ze bwite nta muntu umwe ugize gute?
uzimugenga cyane ariko akajya kugasengera aragasengera kandi afite ubushobozi bwo kuba yagenda akajyana akakikoreshereza ariko akabagasenya ati wamba bare mana ukandikaraka yarabuze ukuntu akambara kandi afite ubushobozi bwo kukagura cyane ntabwo ari ugupfa kukabona nkanjye karamfunye ariko karakubereye cyane haleluya amen karambereye byatari aka kantu rero naka igiciro gikomeye kuri nge nagaharaniye imyaka 13 13 yewe yesu umva ko imyaka 13 ni imyaka myinshi ni hahandi umuririmbyi yaririmbye akavuga ngo nyura mu misozi nyura mu mataba aho hose hakarushya umutima ariko arangije aravuga ngo njya nsaba Uwiteka kugira ngo amfashe ariko ntabwo we ajya atinda kunyumva ndashimira Kristo rero mu myaka 13 nshaka aka kantu nyine karabagirana Alleluia! Imana nishimwe. Icyo kinyereka ko nange rero nzakambara. Uzakambara mu gihe gikwiriye. Hanyuma iyo umuntu akabonye akakabona akakageraho. Ashimira Imana yera. Kuko ntabwo ari ugupfa kukabona birashoboka ko wajya mu isoko kakagura tubamo ariko ntabwo biba biciye mu nzira yejeje. Yego. Claudette ati rwose mderukana n'umukobwa. Ariko mana nderukana n'umukobwa n'ukuri. Yego. Nderukana n'umukobwa abo byarahindutse. Reka rero nibarize uyu mucuti wawe nsanze hano ntaramenye ibye neza. Niko amazina amwitwa amazina banyita Tuyisabe Elise. Abantu umufasha wa Mutuyimana Claudette. Umutware cyane umutware. Ariko umutware n'umufasha byose ndumva ko nta hantu biba bitandukaniye cyane. Kuko byose bizazajya mfasha. Muzamufata ukaziranye gufatikanya muri byose nyine. Kuko nyine barumva ko umufasha n'umutware nyine. Ko umutware utari n'umufasha rero n'akabazi. None se ngo nitware nyande? Nitwa Tuyisabe Elise. Elise na Claudette. Amazina biragendanye kabisa. Ariko ajya agomba kuza ikintu bita Elise bwa mbere, Claudette bikaza bwa kabiri. Sibyo? Kandi ari uzwi izina ryawe ugomba kongeraho Tuyisabe. Eh, ubwo ni Tuyisabe Claudette. Eh, Tuyisabe. No, Madame Elise. Ukagenda umva iri fiye rimeze neza. Yes. Umuntu wirabura n'umuntu w'inzobe undi birahura neza. Ako mani wose ni ifite gahunda yabyo. Bibizi neza. None se karakantu yambaye nawe urakamba. Cyane. Cyane rwose. Tarenga aka rwose ntago wagahisha. Wese wagasengye imyaka 10. Eh, aka ngaka. Kaka kamamaranye nk'imyaka 6. Itandatu gasenye. Imana yagize neza. Hanyuma rero reka tuganire tuvuge ku mirimo y'Uwiteka, tuvuge kugira neza kw'Imana. Hanyuma ariko tutaraganira. Yego. Nagize ikibazo cy'amatsiko. Yego. Ikibazo cy'amatsiko. Kandi umuntu abajije ntagaterwa ibuye. Sibyo? Bitera kumenya. Yego. Nashaka kubaza twaje ubundi kenshi iyo umuntu aje gutya aje gushima Imana. Nyina bareba n'imirimo ibitangaza by'Imana ariko ndaje mutse munyakiriza kwicara hasi nyine nkuru tujye gukora amasengesho bimeze bite Elise bimeze Imana yadukoreye byinshi byiza ariko akaba nyine hari kitaraboneka neza kitaragenda neza nk'ubu ngubu Imana yadukoreye ubukwe twari tumaze iminsi nyine myinshi tubutegereje iki twari kugukora nticyaba aricyo gihe kiberaho kuko haje kuvuka ibibazo binini nyine bya corona tujya muri guma mu rugo ngo rero muri iyo guma mu rugo twaje guhura n'ibibazo byinshi babona kugira ngo uba ufite wenda nk'ikirori ubone kirahagaze ubona ari ibintu nyine wumva ucitse intege muri wowe ari ku Imana ni umuhanga cyane kuko Imana nishoboza umuntu nyine akabasha kwihangana akazasoza amasezerano. Yego, urakoze cyane. Ati Imana nisoza amasezerano. Hanyuma tugarutse kuri iki kibazo nari nkubajije rero uti hari bitaraboneka neza.
kugira ngo birumvikanye wenda ku muntu mukuru ahita yumva nyine bitaraboneka bitumye twicara hano nk'uko nguko ariko Imana ihabwe icyubahiro ihabwe icyubahiro rwose kuko yadukoreye ubukwe bwiza cyane rwose natwe tutakekaga cyane tujye kuganira twisanzuye rero kamaze nk'unsome ku gafanga ako namwe nimuza kubabuza kunywa nta kibazo birejejwe none ikibazo mfite ni ikingiki rero cyakabiri ndi waze ku Rodete Claudette ndaje nsangano arateguye neza gutya. Ururabo harano rubonye. Ngira ibyarwo neza. Ururabyo rero twateguye. Wari kubaza umutware muradusuye tubakira ahantu hameze gutya. Ariko kuvana kera na kare. Twajyaga turirimba ikora sivuga ngo biva muri uyu mwuga. Uyu mwuga rero hari abantu bahinga ukabona bijeje ibishyimbo biturutse mu murima. Hanyuma rero twe impamvu mvuze ngo biva muri uyu mwuga byakabaye ngombwa ko tuba twicaye mu ntebe nziza nk'abageni. Yego ariko turanyuzwe. Hanyuma biri kava ngo kubaho Uwiteka. Aleluya. Iyo bifatanyije n'umutima unyuzwe. Bivamo inyungu nyinshi. Iyi rero turanyuzwe n'uko twicaye hano ariko kandi nta kintu bitwaye kuko tuzi neza ko twicaye mu mwuga. Amen. Twicaye mu mwuga. Bishatse kuvuga ngo rero kuba twicaye mu mwuga. Mu mwuga nyine ni ikintu gikomeye havamo ibintu byinshi. Bishatse kuvuga ngo ubwo turi mu mwuga n'intebe zizavamo. Bizaza kandi naho bitaza. Mwuga. Boni nubwo bitaza. Nubwo bitaza fa kuba ufite ikintu bita umutima unyuzwe cyane kandi kuva na kera ndanyurwa n'ukuri kambira ibyaka karabo rero ukanze waneze ukuntu kaje ukuntu watekereje guka nugera kuva navuka n'ubwo mbonye umuntu yateguye kumukeka n'ukuri ko Imana yo mu ijuru ariko ndi kubona bisa neza yewe Yesu impamvu bisa neza nyine bibanjirijwe no kunyurwa kunyurwa nicyo cya mbere yo tuza kuba tutanyuzwe nago twagateguye ngo kamere gutye hanyuma rero iby'ururabyo na amateka inago ururabyo nyine impamvu ari amateka mu bukwe twararukoresheje winda abantu bagiye babona amafoto narinda ufite ariko nabonye igwara nasaga neza cyane hanyuma rero impamvu natekereje kurukoresha mu bukwe naratekereje ndavuga ururabyo urw'abageni habaho indabo ebyiri urwa dote n'urwa mariage hanyuma njye impamvu natekereje gukoresha uru naravugaga urwa mariage abari natireri nyine indabyo zisanzwe ndavuga ngereka ngururu nguru ngure n'akarakantu ruteretsemo kuko mu by'ukuri muri mariage nago kari gateretsemo hanyuma ndavuga nti umunsi nzarugeza mu rugo aho kugira ngo nzarushugunye kuko urwa mariage rutarwangirika ndavuga nzarutegura niyo mpamvu naruteguye urabona urabona yuko uje ugasanga mbese hasa neza twaruteguye twanje gupfusha ubusa oya nibyo nibyo buriya rero ntanabona ko Imana nimara kubazamura mukagira ubutunzi uzamenya ko nzarucunga umutungo neza hanyuma rero urabo rurahangaha rero hanyuma rero erise abapasiteri bajya bakunda kuvuga ngo umuntu watanze undi kubwira undi ko mukunda ngo abari we ni bariwe niwe umwambika impeta cyangwa sinzi ukuntu njya numva bajya babivuga njye simbizi kuko ntibirambaho niho ndagira ngo umuntu watanze kubwira undi ko amukunda aduha amateka y'ukuntu bahuye ninde amateka wari maremare niwe wambwiye ko mukunda azi kugira ngo ubwire umuntu ko umukunda biravuna ngambwira rero biravuna wabitekereje igihe kinini akenshi ukabivuga ati se mubwira kantera w'inyuma nawe nawe wari wisimbukurusha umukobwa nka Claudette oya nta kwisimbukuruza nta kwisimbukuruza urukundo ntabwo rwihishira reka ngambe ukuntu byagenze
nibirebye cyane oya naje za naje wamfite umwanyu hanyije ko na fanti hari nishira turazana ninda re kumbwira akabona dojemo bugufiya twahuriye twara hano mu bukwe yego uri ubukwe niba ngo yajya bavuga ngo ubukwe buvoma abageni yatari twahuriye hano mu bukwe yambara umugeni sinari muzi ni yaranzi tuvoma ubukwe tutaziranye ariko nyine nge namubonye gutyo birumvikana nabwo wari wambariye umugabo Imana ihuza ntiwamenye ukuntu wabimeze tuza kujya baba gusura kwira gusura abageni mageze ndamubona mwapanze kujya gusura abageni ndikumwe n'undi muhungu w'inshuti yanjye nyine tuzagera tujya gusura abageni ntungurwa no kwasanga uyu nguye mamusanze nabwira nti ntaga kuri pfana abona nawe ukunda umuntu arukuntu wishishije akavuga ariko subwo icyo gihe cyose wari iryo isura ye wari ukifite mu mutwe e cyane rega buri imitima yawe nubwo yajya hehe nubwo mwahurira rero ubwo yarambaye ibyo ntabwo ndasamunyegera neza kugira ngo nze gukoheza mikorofone bigende neza kwa hiyo nyine ndabwo turasura nyine birangiye ndavugira nti ariko rero byanze byanze rwose ndashaka ko byibura mpaka nimero tukazajya tunavugana nibirangirira aha twibera inshuti bisanzwe ku nyine yambere umwana mwiza nimero arayimpa ariko ngire nawe twese nawe ari usikizavo kwa nge nafakanize nzamutinyuka kuko azanyemera sazanyemera ndavugane ako muri ngenda avuga nti Imana ishobora byose ndavuga nti rwose ubu ngo kuba nakwikizera ngavuga nti no mu byo ngiye gusengera ngiye kujya cyifuzo ngiye kugiha Imana ndavuga nti Mana rwose unaha mukobwa namukunze rwose uko byagenda kose ngira kungenza rwose nange azambira umufasha kunyenda bisengera nkajya mbimubwira akenshi ukuntu umukobwa ubivuga akakubwira ati oya ngo ntago mbiri ngo yabusuzugwe se ko ari ukuntu ukurodete umubare ugasanga ukabona ayabishatse gusa oya ntago ajya susuzugura n'umwana mwiza cyane ko ari umugore wawe oya nawe ko ari umugore wanjye kuva twahura n'umwana mwiza cyane wenda shobora umuntu ku ruhande ashobora kubira akabona agasuzugura ariko uri umuntu wakunze icyo wamubonaho cyose wowe tukibonamo ubwiza nyine bwiwe nyine nk'uko wamubonye nyine kubyo ibindi ukabyumva aho hanze nyine akakubwira ati rya gutya na gutya ariko nyine wowe ukunda umuntu ntabwo ugomba ariko njya gumva hanze bavuga ko yirata oya nta muntu ugeze avuga ko yirata kenshi kuko nta n'umuntu wari umuzi cyane nyine nta n'uwari uzi n'umukobwa nkundi uwariwe kuko benshi barambazaga se bimeze gute kuheze kwishyiga Ayo narahera kwishyiga kuko abenshi ntabwo bari bamuzi n'uba benshi ntibaranamumenya pe hanyuma wenda twihuse wakomeza kujya ubimubwira ukabona ntabwo abyumva neza ubundi abakobwa kenshi bajya bakunda no kwihagararaho ari nabyo akenshi ukunda kubona nk'umukobwa bamurambagiza ukabona yiciye ku basore akavuga batarirata ku buryo ntabwo ari ukwirata ahubwo abari kwa kugira ngo nyine yiheshe agaciro umusore wese ntabura rero ntabwo bavuga ngo ni ukwirata kuko umukobwa n'umuhungu nta muhungu urambagiza umukobwa wa mbere ngo ahita uvuge ngo niwe babanye kuko nanjye tujya guhura nshobora kuba nari nahuye na benshi tujya guhura nawe ashobora kuba yari yahuye na benshi ubwo rero ni cya gihe nyine ni wa wundi Imana ibitaragutegura nyine ubutaragerwaho kuko buriya ntabwo kuba ariko kwirataho ngayo ngoko rero ukajya umubwira hanyuma nyuma yaje kwemera ariko tutaragera aho nkanajya mbaze Claudette umusore atangiye kuri kocora bwa mbere waramara igihe kinini icyifuzo tubwiye ko waramaze imyaka 13 watubwiye ko mumaze imyaka ingahe muziranye tumaze imyaka 3 mukundana urumva iyo myaka 3 ugakutamye ubwo ni nk'imyaka 10 mwahuye utegereje isezerano ry'imyaka 10 uyu muntu waramurebaga ukamubona ute mu buryo busanzwe abanaga bizavamo abanaga uri umuntu uraho ngaho atari mu bosengeye byahemeze tubwizo yarabimbwiye nyine ntabwo nahise mbyakira hari impamvu nyinshi zatumaga ntabyakira ndamubwira tuzatuvugana bisanzwe nushinira ko nkugira inama nzikugire nanjye ningenera kuzingira uzingire ariko
ibintu by'urukundo rusanzwe nabiriho urumva nyine we yarafite intego yo kumunda ngo tubane akumva wapi umva nyine ari umuntu kuberezo mpamvu zende zigeze zitandukanye tari butubwire cyangwa uri buze kumbwira ntari kuri microphone tari kuri microphone ariko nge mbona cyane ya muntu ari gukwiriye kabisa undi ubwo areba gute kuki koko amaso y'umwuka ari wayahumirije amaso amaso y'umwuka abase y'umwuka rero hari ijambo nasomye muri Bibiliya rivuga hari igihe kimwe Yesu yari mu nyanja cyangwa se mu bwato n'abigishwa hanyuma muri abo ari mwici hanyuma barataka cyane ngo bararengiwe ariko Yesu ngo yari bwerekeza bishatse kuvuga ngo umwuka wera nawe urumva hacemo ibintu byinshi amazi abakubita hirya no hino hanyuma bishatse kuvuga ngo Yesu yaje kubatabara ari bwerekeza warumbajije kuri mwuka wera mwuka wera ubwo nawe yari ari bwerekeza yaravuga yuko Yesu yari yabanje gukwihorera nago yari yanyihoreye mwuka wera kuko niwe mufasha Kristo yadusigiye hanyuma rero hari ahantu umuntu aca mbigeranyije n'iryo jambo ry'Imana bivuga ko nabigishwa bajyanwe hirya no hino n'umuraba mu nyanja ariko Yesu ahari warumbajije kuri mwuka wera mwuka wera rero yarahari ariko ari bwerekeza yaratari hishura ngo angire wambira ati nyamara dore inzira ni iyi ngiyi ariko ushobora kuri n'umuvuga butumwa nshobozwa byose na Kristo imbaraga yaravuze ngo nshatse kugukurikira buri munsi mwami Yesu mu bihe byose yego rero nanjye nsaba Kristo kugira ngo abe muri njyewe akurere muri njye kandi nifuza kubinkora mutima ye cyane amen murakoze cyane hanyuma rero bishyize kera nyuma y'igihe kinini agera atya barakwemereye byagenze gute imbarutse gukwemera byagenze urabavunitse bikomeye kuko umuntu abafite amateka maremare wese abafite amateka yihariye kuko akenshi we umukobwa akobwa akunda kureba kure uri umukobwa yajya kugukunda ibintu byinshi agenderaho akabanza akakuneka inshuti ngerana nazo uko witwara muri karitsiye ibintu byinshi cyane ariko nyine wowe ntububize nyine iyo ukomeje muri bya bindi byawe nyine byo hirya nyine ugasamara nyine ashobora urabona akakubwira ati aha naha wari umeze gutya na gutya ukabihakana wabihakana rero akaguha gihamya urya bajya bavuga ngo umugabo ngo nuyu ngo yihagarara nubwo waba uri mu mafuti hari igihe wihagarara ariko bikarangira n'ubundi nyine utsinze ariko nyine amaze kumbwira ati ndabyemeye umva muri njyewe numvise umutima tuza ahantu kure ariko rero tuyitegereje ukuri ushobora kuba waramutsindiye pe kuko nkurishije ukuntu kurudeta ameze ushobora kuba yarafite nk'abasore nka banga bose babibafite bari bahari ariko ko bavuga ko nankwita buriyayo yanjye nari maze kuyibona hanyuma rero wumvise umutima wawe usubiye mu gitereko ariko nanone turabarukure tukatukire mu mubiri aho ngaho tukugiye mu mwuka wajya kujya kumubwira Imana ati Mana wangiriye neza ukangiritira abantu bagiye banasaba nanjye mbamo ngo numbeshya ndahita nkuvumbura bimeze utari kumwe n'Imana ntacyo wageraho uko urabona ngiye nza kuba ndi genyine nta kintu nari bugereho pe ariko nyine ukuntu ugenda ukihera nkari ukabwira Imana ati Imana titariki ya none rwose icyifuzo cyanjye uyu munsi atuma bayo cyumve ko icyo ndi bumubwire nta cyanga kandi umuhungu wavuga uti yacyumvise utashye wakora kuri telefone ukumva gusubije nawe kumva arakwikarumanya akavuga ati ese koko Mana ibi koko byagenze akavuga ati koko ibi nzabishobora koko ariko nyine iyo uzi ko ushaka ikintu nyine ugomba no kugiharanira nyine ukakigeraho kuko ushyize uwumvise kwakubwiye nyine wowe ukurikije n'ibyo wasabye Imana ukumva ijwi agushubijemo ushaka kuvuga ati mbivuyemo ariko buriya iyo ushaka ikintu nyine uragiharanira ukagikorera
bakukigezeho hanyuma se uwo musengi igihe kinini wabara umusengiye n'iki amasengesho y'igihe kingana ntabwo igihe kirekire cyane gusa amashize nk'umwaka Claude imbarutse yo kumwemera yabaye ihe byagenze gute kandi tubwize ukuri kugira ngo n'abakobwa badukurikiye azajya bamenya inzira barokora kwire kunyuramo ariko nanone niba bamwakiye no mu nzira z'ibizigo nari za bugufi nazo nabyo watubwira kugira ngo tugusengere Imana tukurambitseho ibiganza none n'abantu badukurikiye nabo bamenye ko badakwiriye kumwemera urumva yarabimbwiye ndabyakira kuko mu bigaragara umukobwa ntagakundwa n'umuntu umwe kimwe n'umusore ntagakundwa n'umuntu umwe rero imbere yawe haba hari abantu benshi rero abarokora ubundi bakunda kuvuga ngo dusenge tuyoboze Imana inzira kuko hari umugabo Imana yigeze yemerera urugendo ngo agende ariko ageze mu rugendo hagati yari ageze kuri Yorodani ntabwo mwibuka neza n'umugabo wayoboje Imana inzira ahamagara Abisiraheli arabateranya arababwira ngo mureke tuyoboze Imana inzira biriza ubusa barasenga kuko ngo bari bagize isoni zo gushaka abakomeye cyangwa guhamagara izindi ngabo zikomeye bigira inama bari bageze kuri Yorodani basanga urugamba rwahindutse uko babibonaga siko bimeze rero babona mu bakomeye batari bubizere ngo babatabaze bigira inama yo kuyoboza Imana inzira bayoboza Imana inzira nayo yumva ibyo basaba ibayobora inzira baragenda hanyuma y'ibyo rero nanjye ntingiriye inama yo kuyoboza Imana inzira ndagukunda kabisa ubanza kubanza ugasasira ijambo kugira ngo ntaza kubona hano ngo ukubitire baza nagufatisha mu gihe gito nanjye nzana ijambo rero nanjye narasenze nyoboza Imana inzira ako nubwo nayobozaga inzira urumva se wambwiraga ko nkunda wenyine hari n'abandi noneho ndavana ariko reka nsenge mbaza ubundi uyu muntu niwe cyangwa ntabwo ari we ndasenga Imana yajya imbwira nyine nkatambika ikirenge nkavuga ati reka reka ntabwo ari we Imana ubanza wibeshye ntabwo ari kubwira ko ari we yego simbyemere ariko ntabwo ari we ntabwo wabazaga Imana ati niwe ahubwo waravuga ati muri bariya abasore bose ninde nafataga bari nka batatu nkafata nk'amasengesho y'iminsi ibiri nkavuga ati Mana rero ndaje tubwizanye ukuri njye nawe imbona kubona kuko hari igihe umuntu asenga nyine akumva abaye open ku Mana akumva mbese arimo kuyibwiza ukuri mbese nk'uko turi kumwe ukumva urimo kuyibwiza ukuri rero nanjye nayibwiye ndayibwira ati uyu ni uwa mbere narabatondekaga cyangwa nawe nagiye gusenga bose nyine ndi gusenga nyoboza Imana inzira nk'uko nabikubwiye wenda nkavuga tumwe mwise rurabyo rw'umweru cyangwa rw'umutuku cyangwa ubururu avuga ati muri izi ndabo zose ku buryo niyo twaba turi mu iteraniro ry'abantu benshi wavuga ati Imana rwa rurabyo rw'ubururu bimeze bite ubwo rero Imana kuko imenya n'ibiri mu miti mamuziranye cyane mbona menye sisiteme urumva rukuntu rukunganye w'abasore nkatwe tujya mu iteraniro rinini none ukaba ufitemo ukuntu urumva ufitemo umukobwa warambagije twe ntabwo tujya tureba benshi twe turebamo umwe ntabwo wareba batatu mwebwe mwe murebe muri abo barambagize none ukashaka se ndavuga mu izina nimvuga mu izina batabamvumbura ubwo sisiteme ni ururabo cyangwa igiti ako mana cya giti cyo muri Kongo ubwo muri Kongo Kongo ni nk'umuntu tuye tuvuge nka Kicukiro oya tuye nka Kicukiro timana cya giti cyo muri Kongo ubona kireshya kuriya wabonye kuko mwire kuzagenda nka gitema undi nasomye ijambo rivuga ni riba muri Zaburi hari nuko simba nibuka ibice ariko mba nzi ku ijambo rihari hanyuma rivuga ngo niko ngo mwabatizera mwe ngo mbese iyabahaye amaso ntireba ngo mbese iyabahaye amatwi ntigira amatwi rero bishatse kuvuga ngo iyo uyibwiye ukayibwira uti Mana hari ibintu tuziranyeho wenda nk'uko nari nkubwiye ati wenda ururabyo rw'ubururu ni waba uri mu bantu nk'uko turi kumwe nge dushobora kuzamura isengesho tugasenga nkavuga ati Mana rwa rurabyo rw'ubururu wenda nkavuga ati
ururindi mikungugu urugero icyo gihe ubufitanye yego ufite ikintu uziranyeho n'Imana none Imana none yajya kukubwira wati mwana wanje mva kumubwiye urabo rw'ubururu rwose rumaza kujyaho mukungugu mwinshi ntabwo ukwiriye kurutegura muri saro katumenya ko Imana yarwanze Yesu yajyaga yigishiriza abantu mu migani yego undi mu buzima bwanjye dushobora kuganira wenda keretse nk'umuntu tuziranye cyane tukaba twagirana ikiganiro kinini bikaza kurangira utahiyaho nta kintu si iyako nyine hari ukuntu wenda twajyaga duterana nko mu cyumba cy'amasengesho twasengaho kumva abantu baraje barambaza bati mbese hari abashatse kuvuga ngo iki ko tutabyumvise nyine ukumva ni imvugo zijimije rero urumviye wangana ndiziranyeho n'Imana narabibwiraga ati gutya nyine bimeze bite bishatse kuvuga ngo niyo twaba turi kumwe wenda Imana hari ibintu ireba mu mutima w'umuntu ikabimenya niyo twaba twishiranye wenda ngiye nkabona bwi Imana nkayubwira ati Imana bitewe n'ahantu ndi ngiye nubona nkoze kwino umenye ko ari icyubahiro ngo haye kubyunkoreye nyine hari ukuntu ubana n'Imana ikamenya ubana n'Imana nyine mukaba muziranye ukabana mu buryo bwa niyo mpamvu mbona ukwiye kubana n'Imana mu buryo bwe bwite n'uburyo bwe bwite ukamenya uburyo ubana n'Imana hanyuma ndeta nsubira inyuma rero ntabwo uri mu njijisho watangiye kuzana ibintu by'ijambo ry'Imana nawe ndeta nibuka mbere waduhaye ubumenyi kuri za bintu kibatubwira uti jyewe nakundanye n'umusore bwa mbere bigenda gute twarakundanye igihe kinini cyane mukunda pe naramukundaga ngo nicyo cyatumaga shiri rero abigenderamo urumva kumurekura byaranze nigira inama yo kuyoboza Imana inzira ngo rero mu gukundana nago navuga ngo nago yari umwizerwa rero hari ikintu abantu bajya bibeshyaho abakobwa se cyangwa cyane ku bakobwa none ukaba wakunda umuntu ukibwira yuko wenda nk'uko yabivuze ngo hari ukuntu umuntu areba ingeso ze cyangwa imigendere ye hanyuma ukibeshya ko hari uri umukobwa ushobora kuzamuhindura mu mico ye wenda nge si icyo nagendeho cyane ibi mbivugiye kugira ngo abantu bamenye be kugira ibintu bazajya bibeshyaho Imana itakurengeye na wakurengera bishatse kuvuga ngo keretse Kristo uhindura umuntu we nago wamuhindu ane mwatandukanyijwe n'iki urabona njyewe aka kantu twavuze tukavugaho numva ko nakubwiye ko nari nkaharana imyaka 13 rero 2008 Imana yari yarambwiye ibintu bibiri yambwiye ati aho kugira ngo nguhombe nzaguhombya ako ngavuga njye nta kintu ngira Imana yampombya nta kintu mfite Imana ishobora kumpombya ubwo nyine nibyo birangiriye aho mbwira n'indi jambo irambwira ati nzagukorera ubukwe kandi bwiza hanyuma hari akantu Imana yigeze yambwira irambwira ngo kandi ubukwe bwawe uzataho n'abanyamahanga yampaye nka sogokuru ubukwe bwawe abantu babutashye bicaye abaryamye abari muri Amerika abari muri uzaho nawe ukurikije ubukwe bwawe ibihumbi miro ubimaze kuba nka 35 kuvavuka urabona iterano ry'abantu 35 nago ndabije uko no muri stade 10 bitajya birenga muri stade eh nago bijya kuko bwe bwatashywe n'ama stade 3 kandi hari muri covid haleluya Imana ishimwe urumva eh Imana yancumvushije gusa wenda tukiri wenda nkomoje kuri ibyo ndi kuvuga ko Imana yambwiye kwisankorera ubukwe najyaga nsenga Imana ikambwira ngo ndi gutoranya abantu bazataha ubukwe bwawe vuga Imana iratoranya abantu bazanahira ubukwe se gute simbyiyumvise ariko nkibuka ko Imana yambwiye ko isankorera ubukwe rero kuba barabaye ibihumbi bingana gutyo ni babandi Imana yatoranye Yesu Kristara icyubahiro ya Kristara kwa mama jara kuzamuye Yesu Imana yagi bimbwire kambwa nzagutembereza Imana izantembereza ariko najyaga ngira akantu kaba mu mutima wanjye kuri rya banga nziranyeho n'Imana wenda urugero naba mvuye hano
ngiye nko mu rugo rw'umuntu ari ubwa mbere kabone naho yaba ari undi munsi ugezeho nkavuga mu mutima muri ya gahunda tuziranyeho n'Imana nkaba nafata nko kwikote gutya nkavuga ati Imana ushimwe urantembereje uri warambiye kuzantembereza rero ndashimira Imana yavuganye nange ubukwira busohoza hanyuma uwo muntu rero ikintu cyatumye tudakomezanya yara ntabwo mbese ntabwo yemeraga ko dukora ubukwe kandi Imana yarambiye ko izampombye wo kugira ngo umva naramukundaga icyo icyambere navuga kuba naramukundaga nyine yaramumpombeje iramujyana yashakaga yo kunyura muri panya muri pa mu nzira zibizi wewe yashakaga ko nyine twishyingira tuzabana nyuma yari kuvuga ngo nasezeraniye Imana ko nzayikorera kandi nkumva ndi kumwe nayo kuko narayihamagaraga nkayibona pe avuga ibi nago byananira Imana utararengaho ngarakana umbwiye abanda kumvisha Imana kugwe kuko bwa buzatawa n'abantu benshi ukazatawa n'abanyamahanga ubwo abantu bategereje ko COVID izavamo kugira ngo ubukwe bwabo ngo butawe n'abantu benshi nk'uko Imana yibabwiye nimushake ubwo mwongeye mutekereze kabiri wasanga zaburi nkizaza kubafata mugakurikirwa n'abantu imbaga nyamwinshi isezerano ry'Imana rikaba rirasohoye hanawe cyo dufata kuri zaburi nshya ngo Imana yarambiye yuko nzabwiriza amahanga nkabwiza abanyamerika ngwiza bakiyamara kubwiriza bikabirasoye gutyo hari abatari rero batizeye yuko babwirije amahanga bakabazi ko ngo gitegereje iryo sezerano kandi none Imana ibisohoye Imana nange yajyaga ibimbwira ikambwira ngo uzabwiriza ubutumwa mu mahanga uzagera hanze na hehe uvuga ariko iwacu turi abantu baciriritse nahago nahagera urumvana nicaye ntegereje ko Imana izanjyana kubwiriza ariko nekereza ko nagiye mbona abantu benshi bambwiye bati waratwubatsura dukomeza natwe turi abakobwa ahubwo dusengere turashaka gukomeza inzira imwe iyi ndashimira Imana rero ko mu babibonye baramamagara kenshi bakatubwira ati basi dufashe udusabira Imana imbaraga tubashe kugera ku rugero wagezeho reka twihute no tugere kuri wa muntu wa kabiri yaje ashize igihe kingana n'uto wandagiye we byagenze gute mbagira ngo nibintu Eliza tigeze yumva byumvireho akarabizi amakuru yose afite mbona bajya mu rwane ho mwana okay narabimubwiye kuko niwe yambwiye kunkunda ari we asanze nyine yambwiraga ko ankunda ariko nari maze gufata imyanzuro igihe kigeze mu myaka ibiri ndavuga ngewe na muntu nzongera gukunda ahubwo ngiye gushaka Imana neza magarari mu murongo wayo nabwiraga Imana nkabwira ati rero Imana ngiye ikintu ngiye kugusaba ndashaka kuba inkora mutima wawe nkaba inshuti yawe ubundi ukama umwuka wera nkagendana nawe ku buryo ninzajya nsitara nzajya mbona umuntu uzajya umbwira ngo impore iyi numvaga Imana ariyo turi kumwe hanyuma rero sheri we yabigiremo ibibazo bikomeye cyane umva nari mfite ibikomere byo mu mutima byinshi ibyo yambwiraga nyine nicyo cyatumaga ntabyumva avuga ariko abasore mwese muri bamwe na harabona bonye nyine ndavuga ni ubwo wasanga nawe umeze nka simbi mubwire gusa nyine nabaye open kuri we ndamubwira nti rero nago nshaka ko umuntu uzigera mbabaza uyu muntu byagenze gutya na gutya akajya mbwira ati humura rwose umure nago bizagenda gutyo na rero we yagize ibibazo bikomeye cyane wa kabiri we byagenze gute wa kabiri ne Elise wa kabiri se cyane nziko ari wa gatatu Elise se uwo ngo na muntu mwakundanye sarapfa uwo ngo ni ukuvugana nari imereye ku Elise yasha akurikiye w'imbere y'uwo ngo rero we twarakundanye Imana irambwira ati mwana wanjye ndagukunda nagusezeranije ko nazigera nkuruha mu cyobo ngiye nkireba hanyuma Imana irambwira ati rero ikimenyetso nawe naramukundaga arambwira ati ikimenyetso nguhaye nuko amezi atatu muramutse mubanye nashobora gushira mukiri kumwe ubwo nyine urumva yacitse intege maze kumvira umugambi w'Imana cyangwa se ijwi ry'Imana kuko umuririmbyi yavuze ngo jya wumvira umwuka gwizurukundo nasonuzagira nubu
Yesu. Na soni uzagira nubona Yesu. Urumva rero nimaze gufata umwanzuro ubundi mu buzima nakuze numva nshaka kuba ndi umukobwa wigize kandi ugomba kwifatira ibyemezo. Rero urumva nahise mvuganireka numvira umwuka naho hantu nahere ndavuga nuko biri kose rekano umvira umwuka. Rero yahise yishingira amaze kwishingira mu byukuri pe. Haburaga nk'icyumweru ra niba ari icyumweru haburaga iminsi itatu ngo amezi atatu yuzuri. Urumva yari yarishingiye. Numva ngo yitabye Imana nyine yapfuye byara. Ubwo nibyo Imana kurinze. Eh kuko yanibwira. Eh umva nkubwire rero uza ku gasturi. Mazama jamaka no gafana. Urumva? Akunza azabona icyo namwe mwumvireho. Harimbuze nimunsengera ahantu. Ari kuri nyina burukore twibeta. Nkumbuza n'abantu ngo bajye bibeta nyamara. Noneho umugabo w'Imana ngatere wa musore we. Musore. Yari yarakundanye n'umukobwa bamaranye imyaka 5 bakundana. Biga hanze bose. Bagezeho bararangiza barata. Ugomba bikomoje kuri icyo kintu uvuze none abatashye umusore akunda gusenga cyane umunsi umwe tumo dusengera Imana mugatereyo sinca kukuroha sinca ugutera gahinda kugeza upfuye te niyo mpamvu nchaga kurekura umusore ura mukobwa nako Imana mvuga ati mureke ashkwida mureke ashkwida hara ninyi twakunda guhura nyine tukibeta tugasenga umunsi umwe Imana yamubwiye ati rero narakwinginze cyane uranga kandi ndagukunda sinca ko wazabura ubugingo bitewe n'agahinda wazaterwa n'urugo rubi. Ati njyewe ubwanjye njye ubyikoreye ngo utandukanyije nawe. Hashize iminsi ngahe nk'itanu cyangwa itandatu. Umukobwa abahamagaye bamutipe ambwiye ati rero njyewe ntabwo nyigukunda dutandukane. Bamara imyaka 5 bakundana umusore yarababaye. Ku buryo no gusenga buriya kuntu umukobwa kwanga. Waramwishije kuriyo no gusenga bikunanira. Ndabeshya n'ibyakubayeho. Ese ndabeshya. Kuriyo muri sengesho ryanze neza neza neza. No. Ariko none mina natandukanye iyo yakwemerera. Bumva nta kintu ufite cyo gusengera. Ibintu byose byarasubijwe. Byose byaye birangiye. No. Umukobwa abaramwanze. Kumbe yari umubabakobwa nyine baba bafite umuhungu bakundana ko kuruhande afite umwandi nka babiri cyangwa batatu. Abafasha umwe uwo arufite amafaranga mu mezi abiri bahise bakora ubukwe. Reka nkubwize ukuri sindi buza kumuvugira kuri kamera ariko uwo muntu arazwi muri icyo gihugu umusore yashatse umukobwa ubukwe aterivi ibyo bita guterivi ariko mana harya aterivi aya namuntu kuri aterivi izina rya Yesu ivi ntago naritera rwose shoshoshoshosho ntago naritera rwose urumva noneho umusore abagize atya urumva ateye ivi umukobwa njya mbona bajya bagira batya bati ariko mare ibintu bisekeje kabisa mfasha gutya nkwereka akagira atya iya karitera rwose abatangiye urumva noneho aterivi amagara ibinyamakuru byo muri iki gihugu bikomeye gusa abateyivi no kuri Instagram umugubwe watujyaho na kuri Facebook biriho yateyivi ibinyamakuru byose birandika nyuma y'iminsi ibiri imikeye abagiye mu rusengero barerekanwe ibinyamakuru birandika batabarunaka bakoze ubukwe bagiye gukora ubukwe birandika umuntu ubukwe none ibi nibitari bihari byose byagiye ninge utaragiye yo ngenye nabanze ariko urumva makuru agize ate abera barayafite abantu ba kugikumba babicaye bakurikirana byose bakoze ubukwe bakimana gukora ubukwe nyuma y'iminsi ingahe nta n'icyumwe cyashize umukobwa yese arwara ararwara ararembara ararema nyuma y'amezi arindwi abaratashye wa musore Imana yabujije turi kumwe byagenze gute yarabate papa ubwo yarabuze nk'arindwi adasenga ngo bigende bate ariko burya Imana irankunda niba ndinze
nibi ibintu ndinze banza rakoze nk'amasengesho y'iminsi nk'itatu cyangwa ine yo gusaba Imana imbabazi gusa yuko yarivumbuye urumva uzamaze gupfa uwo musore zimbya mubayeho Yesu arwara trauma uvuza ko kantu ndakumva buri harukura Imana ikubuza umuntu ukaba ati se Imana umpoyiki kandi nananakijijwe neza wenda nabanye n'Imana neza wenda nta kibazo afitanye n'Imana ariko naravuga ati uri yasi mushaka su wawe ukanga kumva ubwo bivyo cyo kidahuye n'icyo ngicyo cyane urumva ati itara kurinze uzajya kubaza uwo mukobwa yarashatse uwo mukobwa akubaza makuru na umukobwa muzi gusa nyine urumva utekereza ko byagenze gute umva nyine urumva niba Imana yaragukuye mu rugo baho karujyamo ubwo umva bimeze amerewe nabi fata urugo rugero none ngo ibyo ni ibintu bihari ubu n'undi kubivuga gutyo umuntu ashobora kwita mutekereza akamumenya umuntu byabaye cyane ngayibaze noneho nko umuntu umeze gutyo ubuzima bwose ejo none habaye Severant yari yagiyeyo hashize imyaka irenga ingahe naho hari ntazi nibyo yari ipfiriye nibaragiye mu juru simbizi nawe yarimutse simbizi ariko ajya kumwifuriza mu munsi mukuru abakunda ati ndagukunda ageze gute uko so kutumvira Imana ni ukutumvira Imana so kutaba kugikumba cyane so kutibata ngo umenye amakuru y'ibintu bikuntu bihagaze eh ubundi wenda reka mvuge ku ijambo rito wenda nshingiye kwa hantu twicaye hari ijambo najyaga nkunda kuvuga rivuga ngo nyamaha nyamaha wenda abantu hari abantu babizi cyangwa se abanyarwanda nakantu kagasururi k'icyuma kameze gutya kaba gapfukuye mu kuntu kajya kumera nka mirongo cyangwa mu mirongo plastiki hanyuma ako kantu nakagiranyije n'ikintu nashatse kuvuga cyangwa se mbihuje n'ijambo wari uvuze ngo kuba ku gikumba ni ukuvuga ngo ako kantu iyo nyamaha njya nkunda kubwira abantu nkababwira ngo umuntu wese azi ikintu kiva muri nyamaha yiwe muri nyamaha yiwe rero nahajyanye wenda n'ahantu twicaye kuri uyu mukeka uyu mukeka tuwukuraho ibintu byinshi cyane hanyuma hari ukuntu umuntu asa n'uwirengagije akibagiza ikiva muri nyamaha wenda reka mbivugeho gatoya wenda n'umuntu waba dukurikiyeho abyumve muri nyamaha rero twe tubikomoje kuri icyo kintu warumbwiye ngo abantu ntago baba kugikumba iyo umuntu azi ikintu kiva muri nyamaha ntago ayitera ishoti cyangwa ngo ayandarika ahantu abonye ahubwo ahora yirinda iteka hanyuma rero ni byiza ko mu dusuye turi abageni reka mpite nkavuga ako kantu abageni nyine nk'uko twatangiye tuvuga ngo twarasenze tukibeta nk'uko wabivugaga Imana ikavugana nawe abarokore bagenzi bacu abanyamasengesho tugasenga nk'uko mwadusuye igihe kikagera mukaza tugashima Imana nk'uko turi kuyishima ko ya Imana yahabaye hari inzira twaciyemo ariko tukazicamo ikatugeza aho igomba kutugeza hanyuma abashyitsi basura abageni noneho wa umugabo wenyine umugabo yarazi ngo ibanga riva muri nyamaha nyamaha yari yambehe cyangwa se ryari igipimo yapimagamo ibintu irazi nyama noneho kwakira abashyitsi mu muco w'abakristo ni byiza twatangiye dusenga ngo Aburahamu yakiriye abashyitsi bimuviramo umugisha nkabonaho no kubwira abantu kwakira abashyitsi ni umugisha ntabwo ubuzima mvu bageze mu rugo rwawe babaciye ahantu henshi hatandukanye Imana igiha abantu ibintu byo kwakira abashyitsi noneho umudamu ajya mu gikoni arateka ngo yakire abashyitsi umugabo akajya yibeta agasimbuka ahandi mu gikoni akamubwira ati sheri wibuke ko nzi kiva muri nyamaha akagenda akabaganiriza bashyitsi beza cya gihe dusenga Imana yavuze gutya ko izatugirira neza izadukorera ubukwe tuzaba dufite imodoka nyinshi abantu impano nyinshi akongera agasubira mu gikoni akavuga ngo sheri wibuke ko nzi ikintu kiva muri nyamaha bishatse kuvuga iki ni ukuvuga ngo mu kiro cy'umuceri yarazi igisorori batekamo bashyiramo aho bigarukira niba wenda ari ibirayi bitanu yarazi ngo havamo ibirushi bitandatu wenda yatetse ifiriti bikavamo niba ari inusu y'ifu y'ubugari yarazi ngo umutsima uvamo ngana gutya bishatse kuvuga ngo birakwiye ko umuntu wese amenye ikintu kiva muri nyamaha ubwo urumva yarazi ikintu kiva muri nyamaha bishatse kuvuga ngo tumenye ikintu kiva ku gikumba rero urumva njye wenda icyabayeho narasengaga nkavuga ati Mana bimeze bite
nkasenga ariko Imana ikambwira ati rero urane we mugabo wawe nkavuga niwe mugabo yanjye yamumagara ambwira ati kanaka bimeze bite ko ngukunda ambwira turamenye ubundi final kugira ngo byemere ni naho twahereye ambwira ati kugira ngo umwemere byagenze bite kugira ngo umwemere urumva narasengaga Imana ikambwira ati urane we mugabo wawe nataha wenda namvuye nko gusenga nakundaga kwibeta nkuko kwavuga ya mamagara nabonaga telefone nkaba ati nk'uyu ngo yabarimo kunchaka w'iki koko umva simbishaka ariko nkirengagiza hamwe twavuze ngo jya wumvira umwuka urumva nabaga nirengagije kumvira umwuka hanyuma rero Imana iza kumbwira ati rero nkubwire nkubwire unyumve neza Imana ikunda kuvugana nanjye rimwe na rimwe wenda muri mu ijambo ry'Imana nago ubuhanuzi ni bwiza ariko kenshi wenda ikintu cyiza ni mu ijambo ndangirirwa umugisha Imana iyo ni ikintu nekereje ngavuga ati iki ngiki Imana cyangwa se kimbabaje Imana irabinyiyerekeranye ubwanjye ikambwira ati bimeze gutya bavuga ati riko mbese tumaze kumenyerana muri ya mbese muri ya gahunda nakubwiye ni Imana yo nyibwiye gutya imenya ko nyine tuvuganye kambwira ati rero umwana wanjye bimeze gutya hanyuma kugira ngo mwemere Imana ambwira ati rero nkubwire uraramu kumwanzi naho ndi mugabo uzabona iyi ndavuga ni rero nuko nguko bimeze ndavuga ati oke nakundi nyine reka mbyakire nkomeze nsenga Imana ariko isezerano riravuna kurigeraho ntago ari ibintu byoroshye uca mu nzira z'ibisigo ukanyura haterera ukanyura hamanuka rero kugira ngo njye mbigereho byabaye ibintu bikomeye cyane nshaka kubwira abantu ngo ntibarambirwe nk'uko umuririmbyi yavuze ngo nimucogore gusenga kugeza ubwo umwami Yesu azaza ariko bisaba iki gushinga ikirenge kimwe ahantu hamwe ukavuga ngo Yesu ni wowe nshuti yanjye ni we mbese ni we mbwira byose ukamuganyira hamwe navuze ngo kuba inkora mutima y'Imana wakwitsamura Imana ikakubwira ngo urakire cyangwa se impore usitaye naho iyo utambitse ikirenge nange nambaraga nari mfite urakoze cyane Imana igu mugisha wenda abantu menshi bajya gukunda no kugwana nkaho ngaho ariko nashaka kwibariza Elise ibintu byabagoye mu gutegura ubukwe n'ibihe haba ku ruhande rwawe haba ku ruhande rwa Claudette ariko bwaranze burashika nubwo byabagoye ko Yesu yari itambitse arigaragaza nibiki ibintu bigorana n'ibyo ari byinshi mu bukwe uko akuntu tegura uko gatumira umuntu cyane cyane muri cyaje cya invitation umuntu akakubaza se kugiye gutegura ubukwe ufite ubushobozi bwo kubukora akavuga ati se umuntu ko nayo munzaniye invitation kaza tutahira ubukwe ibi ngibi yabimbajije kubera iki kumva umuntu noho muyo kumva hajemo akakaro ko gucika intege umuntu mbaje ngo ntabwo ufite ubushobozi uyu rwari kina Samariya ngo nyine ukaba ugiye kuvuga menshi nyine yagukura mu murongo kuko akenshi nk'umuntu yakubajije gutyo nyine uhita umwihorera ukamubwira ati nyine ngiye icyo nari mfite ni icyo ngicyo cyo kukubwira ungiye n'ahandi kuko mfite umwanya mutoya cyane mbese wiyangaje ufite ubushobozi wa mugari nanjye kankubaza ubushobozi bwo ntabwo bwari buhari bwinshi ariko buri iri kumwe n'Imana wizeye Imana ku Imana Imana yavuganye nawe isezerano Imana yaravuga ati tegura cyane Imana yarambiye ati kuko ndaje nakundanye n'abakobwa benshi ndumva ari abakobwa bajya nko kuri babiri ariko nyine Imana nyine ikayigenda imbwira nkahura n'umuntu akambwira ati runaka ntuzamushobora urya na gutya nkajya nko gusenga nkana Imana ikambwira ati oya nagari bya ku muntu umva muri ngiye bitari bitandimo nyine umva sinamureka ko mpane kambwira ati nzagukorera ubukwe ariko muri icyo gihe nyine nakundanaga nabo ngabo nkavuga ni se ukwe nzabukora ngendeye kuki ko mbona nta bushobozi mfite kandi nkaba nta miryango mfite inanga ifite amafaranga ngo ndumve ngo izamfasha bizagenda gute mpane kambwira ati humura nzagukorera ubukwe uravuze ati ubwo ari Imana bivuze rero avuga nti hoya akenshi ukuntu ubanza ukibaza se ukwe nta kazi ngira kazwi ntaki sinize wenda mvuye ngo nzahita mbona nako kazi bizagenda gute
ariko nyine mu gusenga nyine buri aha ukuntu usenga no wagira hano kumva noneho bikujemo pe ukavuga ati iko imana nyigiriye ikizere kuko ishobora byose ubwo umukobwa wa mbere twaratandukanye ariko ntazi uburyo nanjye bigenze ntitwatukanye ntitwagize gute gusa twahuriraga mu nza tukarebana nk'iyo urabona nk'iyo yarwanye n'indi bihurira n'ubundi no mu nza bikabona bishaka gusekurana ariko ubwo twahuraga gutya ukabona ko nshaka nko kuba namusuhuza ngo tuganire twongere duhuze rwa rugwiro rwacu nawe akabona ko ashaka kumvugisha ariko nkavuga nti oya kane gukomeza kwikurura kuri uno muntu ku Imana imbwira ko atari uwanjye si uwanjye kandi nkomeze ndebe nyine hari igihe nzagenda nkagera ku wanjye wawo ndabavuyeho hari ikintu cyitwa urubyiruko uhura n'ibigeragezo byinshi cyane rwose kuko nk'umusore ubu uba muri ghetto hari ukuntu uhora nk'ahantu mu mihanda uba ugenda uhora n'umukobwa nk'uko akakwaka nimero nk'uko nk'uko nanjye nayo nyimwatse nyine abakobwa asigaye waka nimero nabo abakobwa b'iki hari igihe umukobwa abona akabona hari waramurangaranye akakajisha akakubwira ati niza telefone yawe gatoya nihamagarira umuntu katayibe wagera ngo ugiye kuryama kumva umuntu araguhamagaye oya barabipa nyine akubipa wamuhamagara bati ko ntakumenye kandi ari uko guhamagara hari no guhamagara buriya ntabwo bose baba ari kimwe aho kubwira ati ni runaka na runaka gutya na gutya akakucisha hirya kure kugira ngo utamenye ko ari wa muntu nyine mwari muri kumwe ariko nyine ibyo byose nyine Imana yagiye bindinda kuko njyewe sinjya nkunda kugendana n'abantu cyane arakuru nk'ukuntu mba ndahantu nyine ukibaza nk'ikintu ndi gukora kikakuyobera kuko njyewe ntabwo njya nkunda gusabana cyane ngo ngendane n'abantu ibyo biba byiza hanyuma ndajya ngo tujye kuri iki kiriya kintu ukuntu mwateguye ubukwe bugapfa na Claudette mukonya kubwimura nyine twa tukiri ku mbogamizi n'ubundi cyangwa se ku bibazo mwahuye nabyo muri gutegura ubukwe na Claudette mbogamizi zabayemo rero kiriya gihe babona cyari igihe kigeze neza ubukwe ubona ko bwaje ariko nyine bitewe n'igihe turimo nyine cy'indwara ya corona haza kukongera kudushyira muri guma mu rugo icyo gihe abantu benshi nagiye mpura n'abantu benshi bakambwira ati ese ubu ngubu bigiye kugenda gute mu bukwe bwanyu mwaba mugiye kubana ese urabona bizagenda gute urakomeza gutegereza cyangwa se uramuzana mu rugo nababwira nti Imana yambwiye ko izampa ubukwe ntabwo namubwira mwaza ariko nawe nkasa nk'umucokozamo gatoya nkamubaza ese ubu ngubu urabona tuzageza igihe tuzategereza kugeza ryari akambwira ati reka tuvuga uvuye aho ngaho tugashaka kumbwira iki abavuga nti si ubwo kuko aho tuzategereza ureba ibyo guma mu rugo bushize igihe yamaze aho tuzategereza tukageza ryari waje tukibane akambwira ati reka ariko nkabimubwira nyine nanjye ntakomeje muri njye wenyine kugira ngo numve ko uko ansubiza rero nkavuga nti nahura n'umuntu akambwira basasi kubwa bwarabaye cyangwa byarangiye mwishingiye bavuga nti turategereje igihe bazafungura mbese bazafungura ryari bavuga nti Imana nigena byose nubwo hashira n'umwaka Imana yaragusezeranyije ikintu iragikora wenda bishobora no kuba niyo muri guma mu rugo ikavuga ati nshishijemo nk'icyumweru cyo gufungura ubwo bukwe igahita ibukora kuko Imana ishobora byose kuko ntikora nk'abantu bakambwira ati inama twakugira rero n'ubundi urabona ibihe turimo nta mafaranga dufite kandi nawe turabizi akazi ko nta mafaranga ufite wamubwira akaza mu kabana bikarangira nkabwira nti hoya ntabwo nayamubwira mbimubwiye ngo ase tubane twaba dusuzuguye Imana kuko nta kintu twaba twarakoreye se twaba dusengera iki akambwira ati ha ibihe by'abarokore mwihaye ubwo utangiye kuganzwa n'umugore none aha ngaha umugore atangiye kugutegeka none aha ngaha ubwo urabona bizagenda gute nkababwira nti ntagaro kuntegeka twebwe turi gutegura ibyacu ntabwo turi kubitegurirwa n'abantu Imana tubwiye ko izadutegurira ubukwe kandi ubukwe bukaba
nubwo byaca mu nzira zimeze gute sigoye gute ariko nizeye ko ubukwe bwanjye buzaba ese ushinjije ushengekereje kuki impano itaragwa amafaranga kera ngo igwe gukora ako kazi keza igwe kugira gute iguhe inzu nziza uzabona uko uzabukora gute ndabwira nti ntegereje icyo Imana izakora kuko Imana igira neza Imana ntikora nk'abantu kandi Imana nta nubwo iyo wategereje ukihangana igukorera byinshi utaruzi hanyuma umutegura ubukwe ufite amafaranga kewe kuri konti ya mfite amafaranga ntangira nyine kukumva ko nyine ngiye kubutegura mfite amafaranga 250 hanyuma Claudette rero tubwira ukuntu imyiteguro yagenze waje kuri za buri cyose gutumira abantu byaje kugenda gute kugeza aho wakoreye ubukwe ariko nanone ikibazo nyikubajije nabi Imana imbabarire icyo kintu gikuremo hanyuma Claudette reka nkubaza ndagira ngo umbwire izingiro cyangwa impamvu yo kuzura umwuka wera ari nacyo kintu cyatumye abantu bamamagara barambwira bati genda turebere Claudette umugeni umutubarize impamvu yaratwiciye umugabo urumva yaramukura yamukuye amaboko uyuze umwuka wera avuga mu ndimi urumva umutubarize cyabimuteye ni ibicyarimo atekereza ko ara kuri amukeka atari uw'amasengesho wari umuke uramukeka buriya n'uwo abatumishi uramukeje n'uwo abapasiteri bicaraho bahagararaho bari mu materaniro babo baramburiye wowejeje wazana ibintu byo kuzura umwuka wera ati batumutubarize impamvu zabyo byagenze gute nicyo rutekereje mu byukuri rero nanjye ntabwo nzi ukuntu byagenze gusa hari ahantu wenda abantu bahabonye hari ahantu twasezeraniye ni ku rusengero rwacu hanyuma njyewe ntabwo namye mba muri korari igihe cyaje kugera nyine njya muri korari ngiye muri korari ntarayijyamo najyaga nsenga ubundi inaha ntabwo ariyo kavukire kuko ahantu ni igitarama nari mfite korari nayo imyaka 3 ndi dirijante noneho mu kuba dirijante Imana yashakaga ko nkomeza nkayikorera nk'uko yambwiye ngo kugira ngo impombe izamombya njyewe rero nagize umubabaro mwinshi ndavuga nti Imana ndagusabye kandi ndakwinginze uzame narabonaga rura ruhimbi nkumva nifuza kuhagarara nkaharirimbira Imana noneho ndasenga iryo sengesho ndayibwira kindi gihe ndasenga ndavuga nti Imana ndagusabye uzanshoboze kwicara kuri rura ruhimbi makorero ubukwe umva hari hashize iminsi pe gihe kimwe turasenga twari dufite amasengesho y'iminsi 3 ku rusengero turasenga noneho umuntu we umuvugabutumwa aravuga ati umuntu wese ubishoboye naze kuri uruhimba abwira Imana icyifuzo cye hanyuma noneho hahandi gutya twari twicaye hari ngiye naragiye mpagarara mu irido nyize ngurukirizaho ndangije ndavuga ati Imana uzambabarira umpe gukorera ubukwe ahangaha uzame kuhakorera ubukwe noneho rero nahise ntekereza ibintu byose Imana nagiye nyibwira numva umutima wibutse ko nigeze nabwira Imana ngo uzampe gukorera ubukwe hano noneho mu byukuri sinzi ukuntu byagenze hanyuma nshingiye ko nabonaga byageze nyuma ya zero nta mafaranga dufite ndabona ariko Imana yavuganye nanjye kwizankurira ubukwe none nabukwe ubukwe bugiye guhagarara ni Imana noneho mu byukuri sinaguye mu mutima n'umuntu wambazaga namwana njyewe na Imana nakoreye ntabwo ihembaguye iyo nakoreye niyo ntegereje Imana nakoreye yatuma ntegura ubukwe bukaba hanyuma igihe cyagera nkafata umukenyero nkawukenyera ngo ngiye mu nzu y'Imana narayibwiye ko nkundi impeta n'ikanzu ewe data we ndamva birandenze rero ndangije mbwira abantu hari umumama wakundaga kubimbaza ambwira ati Claude ko mbona igihe cyageze nta kintu na kimwe ufite nta kintu uritegura amafaranga bakaba bayabibye biragenda bite ndamubwira nti njyewe ariko Imana yari imaze iminsi ivuga rero umugabo avuze ko yateguye ubukwe afite 250 kumbe barayabibye ni ukuvuga mbere urumva mbere nyine akimbwira ko ankunda urumva we niyo yari afite
akoza nkutwegera neza Elise. Eh, urumva niyo yarafite mu byukuri, urumva we yarafite kwizera mu mutima we ku Imana ishobora byose. Nangira ndavuga nti ntacyo ndindiriye Imana. Urumva Imana ubundi yo wizeye Imana iguhanyiriza no kwizera kwawe. Rero ngiye navuze nti sinzakenyera umukenyero. Urumva nibimwe avuze harahantu gera ugeze mu kigeragezo gusenga bikanga. Narajyaga kubira inka yibwira nti rero ngiye nkubwire. Ni nge nakoreye Imana kandi ni wowe nakoreye. Nabwo ujye uhemba umukenyero uhemba ikanzu y'abageni nziza. Magarara muri uko kwizera ndavuga ngo ndakurindira. Mu byukuri urumva nta muntu twe twabwiye ko ubukwe bwahagaze twarabyihoreye nyine. Cyakoze mfata umwanzuro ndavuga ni naramaramaje. Nyuma yuko bamwibye amafaranga. Yego. Numva bamwibye angahe? 300. Urumva mu mutwe nge byari byicanze icyo nari ngamishe cyambere. Nago nari nkeneye ibintu sinari nkene wenda nk'intebe mubona zidahari nago ari byo nari ngendereye. Nari ngambiriye kubahisha Imana kuko Imana yavuganye nanjye ubundi gakomeza igakorera muri gikaba muri nge nkako mbese nangaga gukoza Imana isoni. Nkumva ko nayo izankoza isoni urumva mu bigaragara nkuko bamubwiraga ngo ninze cyangwa n'amafaranga abuze hariho ukuntu abantu bijijisha ukumva umuntu yishyingiye babiganiriye uzaza urabona nta bushobozi dufite nzavuga ko wankingiranye ariko ndashima Imana ni ukuri kwihora Imana yarandinze mu by'ukuri twagiye kubana pe ntazi naho aba utambaza ngo abahehe wenda nkamenya atuye wenda bere twari ako sinarinzi ngo nuhe muryango yinjiramo hanyuma nyuma yuko rero bigenze gutyo bamwegiye amafaranga 300 wowe nta kintu bibere uravuga uti dushobora no kuzabura impeta cyangwa tukanayitira hari abajya bayitira ariko umukenyero nzabambara ko byagenda kose kuko sinzabona sinzabona ikanzu y'abageni byaje kugenda gute ari nayishimwe ndende nakubiye noneho tuze gusoza tubwira abantu ngo hanyuma ako rero naranaguhanuriye rango kubitemo mu ndirimbo ni hanyuma ya zero rakora se n'ukuri na nyuma ya zero narayibonye nari nangise nyuma ya zero ariko Imana yajyaga imbwira ngo nzagukorera ubusa no murambabarira ubukwe mbese nta kintu nakimuhereyeho ikambwira ngo nyamara abantu wizeye nta muntu numwe uzabona noneho muri kiragiye nari mfite n'akazi akazi nyine urumva nari nakavuyeho mvuga ngo nkuru ubukwe amafaranga nari mvanye mu byukuri ni wambaza ngo yagiye umuntu urumva niteguraga ubukwe nkavuga uyu ngo yazazana amafaranga dukora ubukwe nta kibazo mfite umuntu arampamagara ambwira ati ngiye mfite ikibazo mfasha amafaranga niwinjira mu bukwe neza nzayago ni ukuri kwihora narayateruye yose kugira ngo Imana inyemeze inkosore neza yose ndayamuha ndavuga nti uyu nguyu nyine amafaranga twe twavuganye igihe tujya kuyabonera nyine tukayakoresha arashira yose ararangira nsigara mbese gutya mpagaze nta n'igiceri byari 560 urumva nibyo nari mfite ndaterura byose nyine ndamwihera ariko rero Imana irakora ubundi ngiye twateguye ubukwe ambwira ati dukore ubukwe dupange imishinga y'ubukwe mu kuri kwihora nari mfite igiceri cya veni none ariko nkumva Imana nyine izadukorera ubukwe mu by'ukuri sinari ngamije ibyo kugira ngo abantu bandebe icyo nari ngamije ni ukuhesha Imana icyubahiro kuko numvaga umunsi tuzabupanga n'isaha ikagera tuzashaka impeta naharaniye imyaka yose ubundi tukagenda nishake nambara umwenda nambaraga tujye mu rusengero badusezeranye ariko Imana ihabwa icyubahiro nicyo kintu nari ngambiriye rero ejo bundi Imana yarantunguye gusa niyo mpamvu mbwira abantu ngo bajye bumvira umwuka kandi biba byiza nk'uko natangiye mbivuga ngo nabwiraga Imana ubundi nayisabaga ibintu bigeze nko muri bitatu nayibwira nshaka kuba inshuti yawe nshaka kuba inkora mutima yawe ubundi ukanyuzuza umwuka wera impano y'ubuhanuzi niyerekwa n'ihishurirwa bikaza muri njye hanyuma muri icyo gihe cy'uko amafaranga yenda kubura ntabizi nabonye ngirana ikiganiro na perezida w'igihugu cyacu turaganira mbona mwisanzuyeho ariko nkabona ansanze ku ishuri yaranshanze ku ishuri iryo shuri singe wari ririmo njyenyine hari harimo n'abandi banyeshuri
hanyuma turaganira ariko aramamagara ati ngwino umubwire mbona abandi bana bagize ishyari burase bamenyaniye he ni ibiki bamuziho gute hanyuma perezida arambaza ati ubundi ubuzima bwawe gute kwiga byagenze bite ndamubwira nti narize ntibyarangira arangije arambaza ngo mbese mugira inzu yo kubamo ndamubwira nti ntiturayifite ariko ntabwo yuzuye neza ubwo namubwiraga iyo mu rugo kuko hari ahantu twubatse nyine si finissage ntizarangira ibyo nabyo numvaga bibabaje umutima nyine byose ndabimubwira mbaye open kuri we arambwira ati ibyo bimparire inzu iby'inzu bimparire ni ngiyewe mbizi arangije arambwira ngo uhoya ngo kandi nabwo ari iyo nzu umubwira ndakubwira inzu yawe ufite inzu ndamubwira nti nayo arambwira ati bimparire ukomeze ube inshuti yanjye urumva nari inshuti ya perezida turaganira arangije arambaza ati inagiye kubona nyine imana ishimwe ko waje ibi bintu bihari imana yabonaga kwenda ko turi bubikoreshe nabyo ukabona ibintu ndi kukubwira none nagiye kubona mbona iyi mifuniko y'imicupa ya fanti iyi ngiyi yari myinshi cyane ngiye kubona mbona perezida arabiyoye abirambise gutya imbere yanjye arangije afata agafuni yego afata agafuni bakabagaza mu cyaro imyaka ibishyimbo n'amasoya n'ibiki hanyuma arangije arabinyereka imbere arabifata arabihondahonda nk'uko wagafata gutya ugahita ubihuza arangije arambwira ngo ariko ubwo nari mubwiye n'ibintu by'uko nize gukora inkweto arangije arambwira ngo none se ngo ufite akazi urakora ndamubwira nti ntabwo ndatangira gukora ntabwo ndabona ubushobozi arangije afata nkimara kubimubwira afata imifuniko arayegeranya arayihondahonda arambwira ngo uzi ko ngo ndi umuyobozi ngo nshoboye ngo uzi ko ngo muri ibi bintu ngo ushobora kubikuramo inkweto zo kwambara arangije birakuruzinga ahantu twari turi ajya nyine ku modoka ye ngo agende nta muntu wari umurinzi yaragendaga nyine bisanzwe noneho njye ngira ubwoba ndavuga abantu bari batangiye kuvuga ngo bamenyaniye he ngo buriya baziranye gute noneho ajya muri ya modoka aragenda ndavuga ngo mana we ngo igihe cyose twamaranye agiye atampaye nimero ngo njye muhamagara tuganire urabizi kubona nimero ye ni ibintu bitoroshye mugenye ibyibaza ngiye kubona mbona umudamu araje afite urupapuro runini cyane ruriho nimero ariko nkabona si nimero z'inyarwanda nkabona ni nimero zibanjizweho no guteranya zikurikiwe n'imibare myinshi nkabona ngo guteranya 780552 nyinshi cyane arangije arambwira ngo yewe ngo izi nizo nimero za Kagame ngo zifate ngo nizo uzajya umuhamagaraho ngo nizo ngo muzahuriraho wa mudamu aragenda narabyutse mfata andika byari byinshi cyane mu mutwe wanjye nkandika ibyo mbashije kwakira yo bukeye mu gitondo nsanga za nimero z'inyarwanda urumva bimwe narandikaga bigacika ariko izo nimero zo guteranya nari nazibonye mbere y'uko bwa bukwe mbere y'uko baza kumbwira ko amafaranga yibwe ndavuga ati mana nyagasani ndatuza nyine birarangira rwa rupapuro ubwo nabaye inkuru bitse rero ubwo nari mbivugiye ko warumbajije ngo wumvise bimeze bite ni namaje kwiyakira ndavuga ngo ngiye nzafata umukenyero ariko na nyuma ya zera Imana irakora kandi Imana narayibonye urumva nari nsigariye aho nta kintu na kimwe mfite rero ni byinshi cyane navuga aho ngaho urumva warose Imana Imana irakubwira ati turi inshuti kabisa nararose najyaga nyisaba yuko imimano yiyerekwa n'ihishurirwa ikanyuzuza umwuka wera mu gihe nsitaye nkabona umuntu umbwira ngo impore ariko sinari mbizi mbisobanukiwe ntabwo nari mbizi hanyuma rero Imana yaje kugutabara gutere kuri zeru byagenze gute noneho tute dusengera abantu bose batinye bashaka kwicira inzira kandi Imana igihari Imana umubwiye yanabaye byari mu gitondo ubundi nkimara kubimenya narabyutse nka saa cyenda mvaga isengesho ryananiye ndavuga nari kuko biri kose Yesu ni inshuti yanjye ntabwo namureka ndabanje kukubwira amagambo abiri narasohotse ahantu njya muri toilette ndapfukama mbwira Imana amagambo abiri nibwira nti Imana nyibuka ngusabye ibintu bibiri ntabara we kunkoza isoni rero nibwo mu gitondo twaje kuvugana urambwira ati
ngwino hano ndagukeneye ndaza nyine turaganira nyuma yo kuganira nagiye mbona gukora kw'Imana mbona abantu baramamagaye barambira ati gutya na gutya hanyuma za nimero nagendaga mbona bishatse kuvuga ngo umuntu narota ajye yizera kw'Imana ihari nuvuga ngo warose perezida wa Repubulika Paul Kagame bisobanura Imana agiye urumva agiye uravuga uti se uyu muntu giye twamaranye umwanya reka nsobanure inzoze kananye reka nanjye akakanya mbe Yosef mu izina rya Yesu urumva Paul Kagame buriya asobanura Imana no rya shuri ya gusanzemo ni imyaka wari umaze utegereje umugabo urumva harimo n'abandi benshi ari nabo urimo uragira gute urahereza ubuhamye wari ukwigana n'abantu benshi utegerejwe Imana izabukora noneho bari abantu bavuze bati uriye muntu mbese bakugira ishyari bati yamenyanye na perezida gute ni abantu ubu ngubu bakurebye ko Imana ikoze ibitangaza bavuga atari ku bundi uyu muntu Imana imuciye iki koko kuki ari wikoreye gutya urumva none ikindi ku byerekeranye na nimero utiye baba we ati agiye nabo baraje uriya muntu atazana urupapuro uriya ni umwuka wera urumva waje arakubwira ati buriya perezida kumubona ntabwo bisaba kujya gute ntabwo bisaba kuba afite nimero yo bwite ahubwo perezida uzamubona kuri zone wajya ubona nimero ibi nimero byinshi batanga ngo guteranya rimwe kangahe ritanya gatanu mushatse kumva iki rero izo nimero zaguhamagaye zaramamagaye nyinshi izo nimero zaguhamagaye muri Canada abo muri Australia ngiye Imana rero haleluya abo muri Amerika ndashimira abantu bose ngo perezida Paul Kagame ni nimero ze Imana ishimwe urumva ni susa Imana uyibonera mu bantu Imana yarantunguye mu buzima numva ibyishimo birandenze numva mbuze ikintu cyo gukora ndi ku muntu wa mbere wamamagaye n'umupapa wo muri Canada numva nimero sinareta nzibuka aramamagara arambwira ati mwana wanjye umeze gute bimeze bite ubukwe bwawe nabonye numva ngize ishyaka numva ndababaye rero ndashima Imana yuko Imana yabanye nanjye Imana ko nimero zayo zitandukanye nimero za haleluya nimero y'Imana itandukanye na nimero z'abana babana rero Imana ndayishimiye ariko gusa sinzi uburyo navuga Imana dukwiye kujya tubana n'Imana umuntu wese akabana n'Imana mu buryo bw'umwihariko kandi neza ikindi kintu wenda nakongera kuvugaho wenda n'umuntu waba yavuga ati bamenyanye gute byagenze gute ariko n'ukuri na hari akarimbo kajya kavuga ngo ibisiza n'imisozi bitaratangira kuremwa Imana Amen. Yego. Rero. Imana ni ishimwe. N'ukuri sinzi ukuntu navuga Imana. Gusa nta gahunda yo kuyivaho mfite. Ahubwo ndakomeje. Ndakomeje kubana n'Imana kuruta uko yabanye nanjye. Noneho ndashaka ko tubana by'umwihariko. Ikantandukanya n'abandi bantu. Mbese ikantandukanya nk'uko nabonye nimero zazo zitandukanye n'iz'abandi. Cyangwa si za perezida nk'uko namubonye mbese ndashaka ko mbana n'Imana bitandukanye nuko rero ubugize utya imetura yibonye narayibonye ariko rero wenda tsubiye inyuma gatoya ubundi sinzi uko ubundi Imana igibana nanjye sinjya mfa kwibagirwa rero nagiye nakunze kujya mbona ibintu by'ishuri hari n'ikindi gihe nigeze kurota ngo ndi ku ishuri ndi ku ishuri ngo ndi gukora ikizami cya toronkomi noneho mbona umuntu aramamagaye kuri televiziyo sinashobora kwibuka ngo ni iyi aramamagara arambwira ngo mbese wamenye neza ko watsinze wimutse watsinze wabonye amanota meza ndangije ndavuga amanota meza kuki ntabimenye hanyuma ndangije ikintu naje kubona uwo muntu yaramamagaye arambwira ati uzi ko amazina yawe yaciye kuri televiziyo bavuga ko watsinze arangije arambwira ngo kandi ngo dore uzajya ujya kwiga uciye Kicukiro ndavuga ati Kicukiro prezi uyu munsi nshingiye ko by'Imana yakoze ndashimira Imana ko mbese sinzi ukuntu nabivuga wenda
tangiye sinibuka neza ahantu wamamagaye ngo usange niba ari kicukiro niba ari he haleluya haleluya imana nishimwe urumva sinabarikira uvuga ifara ngiye barambiye ngo watsinze urimutse kandi amanota yawe n'amazina byashye kuri televiziyo uvuga ngo rero ujyo nange ujye ngendera gake kuko ninjye wagwaye diplome ninjye wagukubise diplome nabwo nzi ukuntu bimeze narabirose ntekereza ko nabirose ubwo hari nko muri 2010 kuko 2010 niho nabirose uwo muntu mbona giteleviziyo kinini cyane banza cyarutaga na frat televiziyo kijyana mu mahanga sha n'ubwo umva watsinze amazina yawe twabonye kuri televiziyo arangije ahita mumagara arambwira ngo none se ngo ufite imodoka izakujyana ku ishuri ndamubwira nti ntayo ndamugani na modoka mfite arangije uwo muntu yari umuntu niba ari umusore niba ari umupapa gusa nabonaga nyine taburo mbona nyine nkuko kuri televiziyo yireba ari kumamagara noneho ndangije arangije arambwira ngo imodoka nzayikoherereza ndashima Imana ko nagenze n'amaguru nagiye mu modoka nziza haleluya ni nayisabye Imana tavati Imana we najyaga nyireba nkavuga ati wa modoka we ntazakugendamo waba utari Imana nzaba ntararose perezida reka ngo ahubwo icyo kimodoka nabonye nicyo perezida yari arimo niryo bara yari ifite niko ryasa none se wenda turimo tugana ku musozo ntabwo Imana yabara kunyujana nk'aho ngaho ngo uyivanire maho wagiye inama ki abantu mwabanaga muri iriya shuri ubwo mu mvugo nyine yumvikana abantu bataramenyera imvugo y'Imana wabwira iki abantu bagitegereje ko Imana ibakorera ubukwe njyewe ikintu nabwira abantu bagitegereje ni barumuna banjye ni bakuru banjye kuko nagiye mbona abantu benshi bagiye bamamagara ni ukuri nshimiye abantu bose bamfashije kandi nabonye ukuboko kw'Imana abantu benshi nagiye mbona abakobwa benshi bo muri Australia muri Texas bakamumagara bakambwira Claudette twaragukunze umukobwa wubaha Imana dushingiye aho tugeze natwe turashaka kugera ikirenge mu cyawe ariko ntiwibagirwe kudusengera numva ngize umutwaro Mana hari umukobwa wampamagaye Mana aho arariyizi ndabizi neza ko aza abizi neza ko ibyo yakoze namubwiye Imana iguha umugisha yanguriye amajyambere yose na kino kimwe nigeze yaramumagara ambwira ati aracyari umukobwa ndi imbere y'Imana ishobora byose ndamwingingiye Imana yo itabura kubigenza imusange mbese inyuranye amaboko mbese itavuga Imana kuri ishingiye ku majyambere yatero yose akamereza kandi bisabye ndi imbere y'Imana nzi neza kwijya inyumva hanyuma rero ikintu nabwira abantu uko na Bibiliya mfite hafi aha ikintu nabwira abantu ni ijambo riri mu itangiriro ibice 18 harimo inkuru twatangiye tuvuga kuri Aburahamu wenda buri abasanga ariyo mpamvu twasenze ngo umwuka w'Imana abane natwe ni ijambo rivuga kuri Aburahamu na Sara iryo jambo rivuga ukuntu Imana yarahaye isezerano Aburahamu na Sara ikababwira ko bazabyara ariko bagera mu myaka 90 batari babona urubyaro hanyuma hepfo hari amagambo avuga ngo Sara umugore wa Aburahamu yari yarakuze atakijya mu mihango y'abakobwa mu muco w'abanyarwanda twese turi abanyarwanda nta muntu utayiwe yuko umukobwa utajya mu mihango nago abyara rero ikintu nshatse kuvuga kuri iri jambo ni ijambo rivuga ngo mbese umuntu wese nabgiraho inama nshatse kumubwira ngo ibimenyetso bishize niwo mutwe w'ijambo nshatse ko dukrozingiraho ibimenyetso bishize Imana irazi gakora nakoze nuja kurekiraho ngaho nzaguha umwanya umunsi turi kangahe turi kwa kabiri usaba uruhushya umutware wawe ku munsi wo kwa kane uzaza iryo jambo ribwirize kuri zaburi nshya arabyemera shyira oya kwa kane cyangwa kwa gatanu cyangwa igihe muzategura mugitegure muzambwire iryo jambo zo ryigishe kugira ngo abantu b'Imana babohoke simuzamutanze umusanzu nashaka azaguherekeze nta kibazo azaza gusengere ubwirize
noneho rero kanuza kure imana neza ntuzamere nka babadamu imana imara kugira neza bagatangira kujya bahitera umugongo kwa bari gutukisha izina ry'Imana turabafite baba bavuga butumwa barimo batukisha izina ry'Imana uzaso yivugire neza ubuti Imana ngomba kukuvugira no kumva ko baye amen noneho rero ngerekane ivugira kanu kamwe Elizewe ndaba nago ndi mukomeze kumuvuna cyane yarase amazi kinyo gusengera rero mpamvu wabonye atavuze cyane we yataye imbaraga nyinshi ayima gusengera yagamuhamagara ngamubasanguri hehe mate najya gusenga akambira ngo yagiye gusenga amarasuri gusengera iki ngo byihorere ngo ndi gusenga ngo cyama ngo Imana ikanyumva navuga ukanyumva nkase karumva nagahunda nabaga mfite ngamubaza ariko se Imana yakubwiye cyarangiza akambira ngo Ngurega ngo Imana ngo ikora itavuze ngo cyangwa igakora yavuze ngo rero mu ndacyayirindiri Imana yacatse akubwira cyane kubwiye cyangwa umuntu ukikora ariko akambwira ndayirindiri ariko nawe reka nkubwize ukuri nakuri Imana uyu mugabo rwose waramuvune nawe uzamwishyure uzamwishyure imvune wamuteye uzamufata neza umuhekeye urumva wanadore agushatse afite akabiri keza kazaro sho kuba ki mufata naze cy'umusiga ibintu bigende neza hanyuma rero ngiye narimo ndi kumusoza ndimo nibira abakunzi bazabure cyane mu byukuri mwumvise ko uko twatangiye ko twaganiriye Imana yakoze imirimo n'ibitangaza kandi ngi rero kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro abantu bumva ko Imana ishatse ikora ubibonesha ibimenyetso inakora ntacyo nakimureba ubundi Imana yari ukuntu igerageza igahinduranya amabara ku buryo nta muntu uzabimenyera ukuntu isa n'ukuntu ikora urumva rero Imana yagize neza akora atinya Imana ishobora gukorera uko ibintu byose ukabibona yarangizaga kwima intebe sha Imana warayize kandi ukumva uranyuzwe urumva wowe urakina n'Imana urakina n'Imana igira gutya igakoresha umujura urumva igakoresha umujura buriya hari abantu batazi ko ibintu byose ari ibikoze by'Imana n'ubu ngubu ni ifanta ni umukozi w'Imana kuko ishora kujya gutya ikamenekaho sibyo cyangwa ikameneka kuno mupira ameneka kuno mupira nkavasundaje n'amwe no mupira abantu bose bambone urumva nkagira gutya nkashaka ukuntu mpindura ubwo amasaha ari kugenda yicuma wenda hari imbere nari kugenda nagera imbere nkakubitana n'icyago nakubita n'icyago nkabuhuye n'ibibazo Imana ikemera ko ifanta imenekaho kugira ngo cyacyago gitambuke nze guca ibintu byose bimeze neza ni ubwo nk'uko Imana ijya inyuranyamo imigambi y'abanzi umuntu akanywa yari ahirya yabashanga asanzwe anywa yari ahirya akaba ari umuntu wamutege ari buze kumwica Imana ikagira gutya igosika ibintu byose kabihinduranya bikaza kurangira uhanyuze utinze cyangwa se unyuze mu yindi nzira wamuntu agutegezaga kubura ibintu byose ni ibikozi by'Imana urakina n'Imana igira gutya rwose igakoresha umujura akakwiye amafaranga akayiba akayamaraho kugira ngo kuradeta zaza kuri zaburi nshya urumva naza kuri zaburi nshya Imana ihesha icyubahiro isoza ibyo amubwiye byose Imana ihe umugisha wa mujura Imana ishimwe yakoresheje abaje Ramuje Imana mu mugisha kabisa. Rero ye ubwo rero icyo narimo nivugira nashaka kuvuga ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Uko yabigenje kose ikirwe hejuru ariko nanone. Ubuse nifate mve hano. Nzi neza yuko Imana ifite ameza meza. Imana nifate mave. Imana irabifite. Ubu nifate ngende ntabwiye abantu yuko Imana ishobora kujya gukika hano nikashyira salon nziza kuri yakoze Imana bicaye bikagenda neza erega navunitse baranyomanya ko natangiye ngira ntya mwagira ntya nkinahina ubu none byari natangiye nanga ngo ikimana ifatanje nakaje mu gitandukanya nabikoze dawe twakoze triangle kandi twatangiye twicaye neza urumva ibi nabyo rero ni bigaragaza yuko Imana iracyari gutegura ubu ngubu bishatse rero yagukoresha udukurikiye ukabagurira intebe nziza njyewe reka mbabwire intebe z'ibihumbi 350 hano zajyamo ndabeshya turasazengane nziza tukazakora ikiganiro tumeze neza ariko ubundi ubu turamutse dusenze ntago nazagaruka hano ukabwiriza wicaye kuri izo ntebe ni
Cyere yicaye azera byamucanze ndimo ndibaza ntituramusa dusenze neza bibaye ari umugambi w'Imana ntabwo twazagaruka hano ukabwiriza yicaye kuri zone Imana yangukora kuko turayiseye okay Imana yadukoreye byatumye twizera ko Imana ishobora byose ndashimira Imana ndashimira Imana Imana yajyaga imbwira ngo izamisha agaciro mu muryango wanjye simenye ukuntu bimeze ndashimira Imana papa yaje kunahira ubukwe papa ataha yishimye yishimye avuga ati mwana wanjye Imana izakubakire mu gihe yari yambwiye ati Claudette numbwire ngo ubukwe bwahagaze nabwiye abantu ngo ubukwe bwahagaze arangije arambwira ati mwana wanjye Imana izakubakire uranshimishije mu buzima kuko numvaga nshaka kuzahesha ababyeyi banjye agaciro nicyo naharanaga ndari igihe umuntu avuga ngo impeta ngo ikanzu ibi ni Imana yari yarabimbwiye pe ariko nanjye nari mfite intego ngomba kwigera nagombaga no kubiharanira nagombaga kubiharanira mu buzima Imana prezinjya ngira n'ibindi bintu byinshi rega niyo mpamvu niyo mpamvu nari nakubwiye ngo nyine eka twisengere Imana Imana izakora igitangaza twe twicaye ku ntebe tuzu bivuge neza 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 naho ubundi amasaho yanagiye ariko yagenda yagira ntago ndi ndabaha umwanya musengera abantu b'Imana mupfukamye hano musabira abantu umugisha Imana yakoresheje ni murangiza musabira umugisha n'abantu Imana igiye gukoresha bakabagurira intebe urumva erega jamu ry'Imana bavuga ngo bikubere uko wizeye ushize siko nakubwiye nurabyizeye rutinda urabyizeye uniwizeye ngahe bikubera uko wizeye ubwo rero ubikubera uko wizeye dusenga Imana ariko ubwo mwabaye babiri nimufatanye kanya kwizera none bira igitangaza kiraturika ubwo rero tujye gusabira umugisha abantu bakoze n'abantu bagiye gukora kubisigaye sibyo noneho rero uretse utanga nimero zanyu ku buryo uzabasha kubakora umugisha zatabikora hanyuma Imana imara guturitsa igitangaza muzamamagare mubwiye uti Imana yakoze igitangaza tuze dushime Imana ni karibu rero kadusenga Imana tuyishimire turabanza gushimira Imana yabanye natwe ikadukorera ubukwe Imana yadukoreye ubukwe bwiza tutatekerezaga ubyukuri nkuko twaberimbye tukabivugana nyuma ya seri irakora ejo nayo ndi gufashwa n'agakoransi kavuga ngo Yesu aracyariho kankaririmbeho gatoya niturangiza dushimira Imana dushimire n'abantu badufashije rero Imana yarakoze kubana natwe ikadukorera ubukwe bwiza ntidusebe Imana nishimwe turashimira Imana uko yabanye natwe hanyuma tugashimira n'umuntu wari we wese wabashije gukorera umugisha kuri twebwe ubukwe bwacu bukagenda neza izina ry'Imana ridasebye Imana nihimbazwe rero agakora sikari kumfasha karavuga ngo aracyariho Yesu aracyariho urupfu ntirwamuheranye aracyariho biganza bigaba amahoro aracyariho aracyariho Yesu aracyariho aracyariho Yesu aracyariho urupfu ntirwamuheranye aracyariho biganza bigaba amahoro aracyariho uyu munsi arahara aracyakora aratabara Yesu aracyakora urupfu ntirwamuheranye aracyariho biganza bigaba amahoro aracyariho aracyariho Yesu aracyariho aracyariho Yesu aracyariho urupfu ntirwamuheranye aracyariho biganza bigaba amahoro aracyariho amen ikadusima Imana tuyishime mwami Imana nyiringabo Imana y'imbaraga Imana y'ubutware Imana y'ubushobozi Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo turagushimiye cyane tugushime y'ukuri Imana y'amahoro tugushime y'ukuri Imana y'imbaraga tugushime y'ukuri Imana y'ubutware ndetse n'ubushobozi iyo uvuze biraba iyo utegetse birakomera izina ryawe nirihimbazwe wabanye natwe uraturinda utugirira neza izina ryawe nirishyirwe hejuru
turagushimiye mwami imana yacu nago wigeze udusiga mu maboko y'ababi kuko ijambo ryawe ryaravuze ngo ahirwe umuntu udakurikiza imigambi y'ababi urangije uvuga ngo nticarane n'abakobanyi guke zakora cyose kizamubera cyiza Kristo turagushimiye kwa turinze imigambi y'ababi izina ryawe nirihimbazwe aya masaha n'akakanya turagushimiye turagushimiye turi muri iyi ngando mana wadukoreye imirimo n'ibitangaza waraturengeye waturinze gukorwa ni sono turinda kumwara mwara izina ryawe nirishimwe wavuganye natwe tugirira neza uvuga ko utazadusiga nk'impfubyi haleluya urangije uravuga ngo ntago uzaduhemukira izina ryawe nirihimbazwe muri aka kanya rero Kristo tugushimiye ibyo wakoze tukuragije n'ibiri imbere kandi mana tukiri imbere y'ubwiza bwawe dusabiye umugisha umuntu wese wabashije kuboneka mu bukwe bwacu mwami imana nyiringaba gakora mu bubiko bwe akadufasha izina ryawe rishyirwe hejuru turagusabye ngo numuhe umugisha ibyo irageza gukora byose umuhe umugisha dusengeye abantu bakiri mu isezerano mana turabizi neza kuko umuririmbyi yavuze ngo umuntu anyura mu misozi akanyura mu mataba ngo aho hose akanyurushya umutima w'umuntu nanjye ndabasabiye ngo ubahe izindi mbaraga zidasanzwe kuko namaze kumenya neza yuko udashyiranirwa ngo wibagirwe imirimo naguri imana abantu uri imvura iguye naguri imana bashyira mu nzi izuba haleluya izuba ribaye ryinshi uri imana itabara uri imana iremera abantu nsengeye barumuna banjye bakiri inyuma yanjye nsengeye bakuru banjye abo ngabo ndabingingiye mana kuko uri imana itabara kuko uri imana irengera ndabahamagariye imana yambwiye ngo ninguhamagara uzanyita bani ngo utabaze uzantabara nanjye aba bantu ndabahamagariye imana yo mu ijuru imana iginyuranye amaboko n'ibitavuga imana nyemerera ubarengere muntu wese wakoreye umugisha ku bukwe bwanjye muntu wese wapfumba tuye ikiganza mana musabiye umugisha muntu wese witanze mu bukwe bwanjye musabiye umugisha mana tunejejwe n'imana mu mitima yacu nk'uko umuririmbyi arimbye akavuga ngo turishimye tunejejwe n'imana mu mitima natwe turishimye mwami imana izina ryawe nirishimwe twari imbere yawe rero Kristo aba bantu barengere uwite kubagirire neza abitanze mwami imana mu buryo butandukanye ubaho umugisha mana nyiringabo turasenze cyane ngo naba bantu turi kumwe dusengeye plaisir imana umufasha umugirire neza umurinde cyane murinde imbaraga z'ababi mu izina rya Yesu umurimo akora ntiworoshye ariko turasenze cyane Uwiteka ngo umurengere umubundikiza moya yawe kandi bikimeze bityo tumusabiye haleluya tumusabiye imbaraga zidasanzwe tumusabiye uburinzi bw'Imana tumusabiye umwuka wera w'Imana jyubana nawe cyane umushyigikire niko dusengeye na Thierry mana umuhe ubwenge budasanzwe muhubwe haleluya ubwenge butandukanye n'ibindi byose turasenze cyane ngo umushyigikire jyurinde intambwe birenge bye reka ajya atambuka ushinguye ikirenge Kristo mana waremeye urabahamagara koko barakwitaba baraza niyo mpamvu nanjye mbashinganishije mu izina rya Yesu batwikiriza moya yawe kandi nkibuka umuririmbyi warimbye akavuga ngo uyu murimo w'Imana tuzawuhemberwa nitutagwa isari nanjye ndabingingiye ubaha imbaraga uwiteka Imana nyiringabo uzabashoboze kubona ibyo baruhiye bakiri muri iyi si ubambika izindi mbaraga mwuka wera w'Imana baganze turasenze cyane rero Kristo twizeye kuri Imana ishobora byose hari ibyo wakoze turabibona mwami Imana ntidutewe isoni nuko witwa Imana yacu turasenze cyane Kristo n'umuntu wese uzakurikirana iki kiganiro mana uwiteka umutere mu mutima wo kumva akomeye ndetse no gukomeza urugendo kugira ngo tuzabashe kururangiza amahoro kuko tuzi neza kuzaza utazatinda niyo mpamvu umuririmbyi arimbye akavuga ngo umwami Yesu ageze ku irembo arangije ava ngo ariko ngo nubwo bimeze bityo ngo ntago hazabura intambara ndetse n'amahoro ntabwo azahoraho urangije ngo kiretse Yesu atsembyeho urupfu n'ibyo
ibyaha n'ibyago ariko turakwiringiye aba bantu nubakomeze aba bantu nubambika imbaraga zidasanzwe ubereke ibyiza biri imbere uwiteka imana nyiringabo urabishoboye narakubonye ukorana nyuma ya zero n'aba bakikurindiriye ubagirire neza izina ryawe nirihimbazwe uri intwari ku rugamba rero tugushimiye ibyatubayeho tukuragije n'ibiri imbere nukomeze kuganza kugukorera byo turacyabikunze ahubwo dukomereza amaboko kuko twabonye neza yawe mu biganza byawe komeza kubana natwe no kuturinda mu izina rya Yesu amen.